Umukenke mwakabaho mwe, ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Iyo umuntu ahuye n'umusitari amutamo, amubashikirije. Mbwira ubundi ikintu cyatumye uva mu rusengero, cyatumye uva nyine n'uza gusenga. Ikintu cyatumye mva mu rusengero, ikintu cyatumye mva mu rusengero rero ni ukuntu pasiteri yarazaga ngo mumfashe tuzamure icyubahiro cy'Imana. Tukakizamura. Diyakoni nawe yaza ati: "Mufashe tuzamure icyubahiro cy'Imana," tukakizamura. Nibaza ngo ese ninde uba wakimanura? Kugira ngo tukizamure. Se ubundi nampa agapira kamwe konyine kamwe, agapira kamwe. Agapira kamwe katumye mva mu rusengero ni ukuntu hari indirimbo bajyaga batera bakavuga ngo ngo "Mana yanjye, sinifuza gutaha uko naje." Yaje na V8, nkahita nibaza uti: "Nk'ubu koko Imana ihise imuhindurira ahari hari V8 akahasanga ingorofani, yabyifatamo gute?" None se ubwo se ubundi ni ukubera iki ubundi abantu mwamwe kuki mutajya muza gusenga kenshi, biba byagenze? Impamvu ubundi ni gahunda z'akazi cyangwa se wenda ariko rimwe na rimwe nyine tuba twanaye. Rimwe na rimwe. N'abasirikare baraza. Ni rimwe na rimwe nyine tuba twaje. Ahubwo hari n'indirimbo bajya batera bakavuga ngo y'agakorasi: "Mufashe, mufashe, mufashe," ngo "Nitumara kwambuka Yorodani tuzicara dusorome imbuto." Mwateye se? Ah, tuzicara tuzirye, ariko Nziza muri mwateye se? Ubwo ni Umwuka Wera nyine uzaba, ariko ubwo umwuka. Imana izaba yaziteye, ubwo ngubwo nyine tuzazisoroma nyine, nibwo tuzazaba arizo. Nimusanga se zaruma? Zaruma. Muzakanguka bagasanga zaruma. Reka arizo zaba zarigwishije amaso voka ingano imanuka ihiye mani. Kwambuka Yorodani tuzicara dusorome imbuto. Tuzazijyana umutima utuje, Uwiteka niwe uzibuka uko navunitse. Kwamabarire karama n'umutima utuje, karama shyiriramo sha, shyiriramo, shyiriramo, shyiriramo. Muzane n'ibiceri we, Uwiteka ibiceri bisa kurinda Imana we. Muzane inote. Ariko man, ruriya runtu baguhaye, njye bampaye katushi, ariko njye ruriya runtu rukimpaye menya ari n'urusambo. Uruntu ruzana gatushi, abandi bari gutanga simati, arwerekana yuko n'ijana bayifite rutarujyana. Ariko se uruka ko uri pasiteri, uruka ko ndi pasiteri? Pasiteri. Ntabwo urasenga n'imyuka, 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 n'imyuka kwa ngwaru, kwa ngwaru. Cyangwa hari baturage aga nibagiwe ko bari ko Bakirisitu Bakristo twihanganiye nyine. Ni uyu musazi twahuye nawe. Ntabwo ari umusazi man, ni umusitari. Yewe, ni umusitari man. Buriya ntukabone niyambariye kino gipira cyanjye nyine, niba ari icy'icyapa, niba ari icya winigana, ntumbaze. Cyangwa Ariko nicyo wibye. Eh? Cyangwa nicyo wibye. Byanashoboka. Ubu se ubundi wakwaturiraho imigisha wenda kuko Ntari bisa none se imigisha yanjye yagiye he? Ndabona abarayimoni bayo. Abadayimoni. Aha, unarebye neza, nubwo wirirwa imbere kuri alitari, ariko wasanga abadayimoni aribo barikara. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera.